Pasika nziza abakristo bavandimwe, ni icyumweru cya gatatu cy'umunsi mukuru wa Pasika. Turi mu byishimo n'ubundi bya Kristo wazutse mu bapfuye akadutsindira urupfu. Amasomo adufasha kuzirikana uno munsi kuri iryo zuka rya Kristo, irya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa 3, aho Petero amaze gufungwa akagirirwa nabi agomba gusobanurira umuryango wa Isirayeli ko ibyo bari kubona by'ibitangaza byakozwe babikesha Kristo wazutse, kandi ko nabo icyo basabwa ni kimwe, si ukwiheba ahubwo ni ukwemera ko atabacira urubanza, bagasaba imbabazi, bagahabwa batisimo, ubundi bakagira ubuzima bushya. Ubwo buzima bushya kugira ngo butugereho byakomotse mbere na mbere mu rukundo rw'Imana. Nicyo rero isomo rya kabiri ibaruwa ya Yohani Mutagatifu atubwira, umutwe wa 2, 1-5, aho atinda cyane kutwumvisha ko niba Imana yaradukunze ikadutangira umwana wawe w'ikinege, n'ibyaha byacu byose byarababariwe, kuko impano ya mbere y'uwazutse ni ukutubwira ngo nimugire amahoro. Kugira amahoro bijyana no kuvuga ngo niba hari impungenge wari ufite mu mutima wawe, niba nifitanye nawe ikibazo, gira amahoro rwose, byose narabyibagiwe. Iyo hari Kristo ubyivugira ati nimugire amahoro, bitwumvisha rwose ko izo mbabazi ze, ubwo buntu bwe, izo mpuhwe ze zidashobora kugira izigihagarika na gito, kabone ndetse n'ibyaha byacu. Yabigaragaje rero atsinda urupfu akazuka mu bapfuye, maze akagumya kugenda yiyereka inshuti, abigishwa n'abo babanye bose. Twiyumvishe ko uyu munsi tukiri ku munsi wa Pasika, kandi dushobore kumva ko iyi vanjiri yabaye kuri uwo munsi nyine ku mugoroba ubwo Nyagasani Yezu yabonekeraga, ni ukuvuga ngo hari hakiri ku cyumweru. Ni uyu munsi turimo duhimbaza, noneho ku mugoroba tuba tukiri mu cyumweru, noneho Kristo ngo abanguyu araje hagati yabo. Bigenze bitariko kugira ngo ashobore kugaragara hagati yabo, kuko ntabwo yagendaga nete bubu ngo bagiye kubabona ari hagati yabo, mu by'ukuri yarababonekeye. Birashimishije, yabiyeretse igihe ki. Muri iyi vanjiri ya Luka 24 batubwira nyine urugendo rw'intumwa zavaga Yerusalemu ziganiye Emawusi, zikamenyera Yezu Kristo mu ijambo rye no mu imanyura ry'umugati, noneho zikagaruka zigasubira Yerusalemu kubwira bagenzi bazo icyo babonye n'ubwo bumvise n'uko yabiyeretse. Igishimishije rero ngo bakigera mu ikoraniro ry'intumwa, bakigera i Yerusalemu aho intumwa zari ziri, hahandi mu cyumba cyo hejuru, hahandi Yezu yahinduriye amazi na divayi akabihindura umugati, akabihindurira umugati na divayi akabihindura umubiri n'amaraso bye, hahandi yabasezeye akababwira amagambo akomeye, niho yongeye kubasanga. Ariko ngo abasanze babigishwa babiri barimo Kereyofasi na mugenzi we, batangiye kuvuga uburyo bamumenyeye mu imanyura ry'umugati. Bari kuvuga uburyo bamumenyeye mu imanyura ry'umugati. Noneho amaze kumenya, aheraho atangira kubasobanurira ko ibyo babwiwe na bagenzi babo nta gishya kindi kirimo, ko ahubwo byari bisanzwe biri mu ijambo ry'Imana, noneho bikaba byujurijwe aho ngaho uwo munsi. Nigeze nkorera vakanse za Pasika muri paruwasi mu Butaliyani, hari mu gihe nk'iki ngiki, n'umupadiri wayoboraga iyo paruwasi kuri iki cyumweru cya gatatu akora agashya, asaba abakristo bose kuza kare bazindutse, noneho atangira misa ku guhazwa. Yewe nabonaga ari ibintu bitangaje, noneho abakristo baza mu misa birakora ati mutangire indirimbo yo guhazwa, noneho duhaze, nitumara guhazwa ndababwira impamvu. Ubwo abasakamenti biri aho ngaho yateguye mu kiliziya, mu misa zari zabanje, noneho muri iyo misa nkuru atangirira rero kuguhaza imbaga y'Imana. Amaze gutangira kubahaza, bamaze guhazwa akomereza rero ku nyigisho, avuye ku nyigisho ati noneho twumva amasomo tugiye gusoma,
ubonaga bisa nk'ibicuritse, nyuma agaruka rero ku gutura no muri konsekarasiyo akomeza misa imbaga aho kugira ngo ihazwe uko yari yahagijwe mbere, bafata umwanya wo gushengerera bashimira Imana yabiyeretse muri iryo manyura ry'umugati. Bite rero mu nzira y'Emawusi intumwa zamenye Nyagasani ahereye ku ijambo ry'abasobanurira, noneho amanyuye umugati bamenya ko ari we. Hano aho abonekeye cumi n'umwe aho bari ngo bari kumwe n'abigishwa, ni ngo bari abantu benshi bari kumwe, nibo Yohani Petero na Paulo mutagatifu azatubwira mu 16 mbere y'Abanyakorinti ngo bari abavandimwe 500 bari hamwe. Ahera nyine kuri abo ngabo bari abatwara ngo bari 11 n'abandi bari kumwe nabo. Noneho ngo bose bagiye kubonabona mu gihe babandi b'Emawusi babiri bari kuvuga ko bamumenye mu imanyura ry'umugati, Yezu abanguyu ahagaze hagati yabo. Uwo mupadiri agira ngo yumvishe abo bakristo bari aho ngaho ko mu imanyura ry'umugati mu guhazwa ari Nyagasani Yezu Kristo babahawe, ko agaragara mu muryango we, muri kiliziya ye, muri kominote ye, by'umwihariko mu imanyura ry'umugati. Bamaze rero kumanyura umugati, nako bari gusobanura ibijyanye n'umugati, ngo abo ngo hagati yabo kubabwira ngo ndahari rero, uwo mugati bamanyuye ntabwo ari undi wundi, aho niho muzajya mumenyera ko ndi murimo. Noneho ngo abigishwa n'abandi bari aho bose ngo barikanga, barakangarana bagira ubwoba. Mutewe n'iki kugira ubwoba koko? Ni mu ndebe, ahantu ho harashimishije. Ngo abereka ibiganza bye, abereka n'ibirenge bye. Twari tumenyereye abereka ibiganza n'urubavu wa Yohani Mutagatifu nicyo atubwira mu ivanjiri twazikanye ubushize. Noneho ari kubereka ibiganza akabereka n'ibirenge. Ibiganza turabizi ni ubushobozi bw'Imana, ibikorwa by'Imana, ububasha bw'Imana. Ngo murebe ibiganza byanjye, murebe uko Imana ishobora gukora kubera ngewe muri mwebwe, uburyo ishobora kubabarira, naho nagira ibikomere biragaragaza ko byatewe n'urukundo rwinshi nabakunze. Turabyibuka hariho nk'umubyeyi agira atya abana bakabicangwa n'amakoti n'amakaravati, wenda we nta n'uwo mwenda w'ubusirimu cyane yambaye, noneho yabageramo ati mwabana mwe, iyo byose mufite mubikesha ibi biganza byanjye. Bikaba ari ibiganza wenda bihanda, bimeze nk'ibirimo amakore n'amaho, kagira ngo ni umwasi ufasheho, rwose byarakoze cyane, byarahinze, byarakoze ibyuma, byarakoze imabwite, abana bakiga bakagera kure, bakaminuza, bakayobora, bagategeka, bakagira bate, ariko byose babikesha bya biganza by'umubyeyi wakoze byose kugira ngo bashobore kubaho. Murebe ibiganza byanjye. Ubu ngubu aho mugeze mu mukiro ni ukubera ko nabitangiye. Uwo ni umubyeyi. Yabikoze kubera iki? Kubera urukundo. Na Yezu yereka abigishwa bati nimurebe ibiganza byanjye, dore birimo intoboro, kubera urukundo nabakunze, kubera ibikorwa by'Imana niyemeje kubabohora no kubakiza. Ibiganza. Ariko noneho hiyongereyeho intambwe ya kabiri, ibirenge. Murebe n'ibirenge byanjye. Ibirenge se byo bije gukora mu iki? Ibirenge ni ikimenyetso cyo kugenda, kora urugendo ukagenda. Imana muri Yezu Kristo yakoze urugendo rudasanzwe, iva mu bumana bwayo iza muri twebwe. Paulo mutagatifu Abanyafilipi umutwe wa 2 akavuga ati yigize ubusabusa, yigira umwumvire kugeza no kugupfa, ndetse ku rupfu rw'umusaraba. Imana yakoze urugendo izitugana. Ibirenge byayo byarakobotse, ibirenge byayo byagiyeho imyati, byagiye kugira ngo Imana ize kudukiza. Yezu ari muri isi batubwira mu gitabo gitagatifu ko yahoraga aragenda. Bivuga ngo ahantu hari umuntu wese, Imana ntishobora guhagarara, irakomeza ikagenda mpaka igukijije, mpaka ikugezeho. Murebe ibirenge byanjye rero, nabyo birimo imisumari, ni ibikorwa by'Imana, ariko binabereke urukundo rwanjye. Iyo umuntu akunda undi, ntabwo aba ari urugendo yakoze.
yewe kuva kure oya, ntabwo mva kure ko ngufite uwo mutima wanjye nje nkugana. Abantu bakundana, abashiri, abafiyanse, ntabwo aba ari urugendo, ntabwo ari imitungo, ntabwo ari igihe. Ibintu byose agomba yumva byose biri hafi, yumva byose byoroshye, yumva byose bihendutse, kubera ko urukundo rwari ruri kumukoresha ibyo byose. Ikibazo kivuka iyo urukundo rutangiye kugabanuka. Umwana atangira kuvuga ngo erega n'iwanyu ni kure, ngo bera ngo birandushya, ngo kuza kureba ibiki n'ibiki. Mbere ko utayimenyaga nuko urukundo rwari rucyuzuye, noneho rwashiriye dore uko bigenze. Imana rero muri Yezu Kristo yaje itugana, yakoze urugendo rurerure ariko ntabwo irubara. Ikibindi ni uko azutse no mu bapfuye, adacira urubanza bamutaye, ahubwo abegera akavuga ati ndacyari wa wundi, n'ubu ndacyakomeje urugendo. N'ubu Kristo akomeje urugendo, aza kugana, aza ngana, ataha mu mutima wawe, ataha mu mutima wanjye, kugira ngo nkubwire ngo ndakubwira ikintu kimwe, napfuye kubera wowe, nazukiye kugukiza, kandi n'uyu munsi ndagukunda. Ibimenyetso by'uko Kristo afite umubiri, ariko uwo mubiri we ukaba atari wa mubiri ushobora kongera gupfa, aho akaba ari umubiri wahinduwe ukundi. Ibimenyetso by'uko natwe Kristo umubiri wacu yawugejeje mu ngoma y'ijuru. Ariko natwe, wowe nanjye, buri wese afite urugendo yakoze, buri wese afite ibimenyetso, inguma ziri mu mubiri we, nidukunde kwita ngo ni ibikomere. Yezu wazutse arerekana ibikomere biri ku mubiri we. Nawe ushobora kuba ufite ibikomere, ukagira inkovu, ukagira ibiki n'ibiki. Aho ugeze aha ngaha, guhera mu ntangiriro kugera aho ugeze muri uyu mwaka wa none, nawe ushobora kubwira abantu ati nimurebe umubiri wanjye, murebe ibiganza byanjye, murebe umutima wanjye, murebe uko ndemerewe, cyangwa se murebe uko nduhutse. Wenda nagize urukundo rwinshi, abantu barantenguha, barupfusha ubusa. Wenda nabuze urukundo, nuzuye inguma nsa. Wenda aho nagiye nkomereka cyangwa gukomeretsa abandi, hakaba hari inkovu zigenda zomoka. Uyu munsi aho kubyereka abantu, byerekeye Yezu, mubwira uti Yezu, uje kundatira ibiganza byawe n'ibintu byawe kubera ko wankirije ukankunda. Uyu munsi nkaba nicaye, nkaba ndi mu ikuzo ry'uko natunguwe nawe. Noneho nanjye ndeba rero ukuntu nuzuye ingoma. Reba ingoma z'ibyaha byanjye, reba ingoma z'uko ndashobora kubabarira, reba ingoma z'akababaro n'agahinda kanjye, reba ingoma z'ubupfubyi bwanjye, reba ingoma z'ubupfakazi bwanjye, reba ingoma z'uko ni jyenyine, reba ingoma z'uko ndashobora kwiga, reba ingoma z'uko ndashobora kubona akazi, reba ingoma z'uko ndangama uruko nkaba mfunze, reba ingoma z'uko nabuze ibyishimo. Ariko narebe n'umutima ugushaka, umutima ugukunda. Noneho ibikomere byanjye byose byinjire mu byawe, maze mbone kwakira umukiro. Kristo aratwereka ibikomere bye, nawe mwereke ibikomere byawe. Numara kwimwereka icyo akora ni ikihe, ibikomere byawe arabifata, kuko niwe cyamuzanye, abihinduremo umugisha, abihinduremo n'umukiro. Noneho akwereke ibikomere bye kugira ngo ushobore kubyinjiriramo, wakira ubuzima. Kristo ntagarukira ku bikomere gusa, ahubwo aratubwira ati noneho nimucyumya gushidikanya, nimumpe niba hari icyo mufite cyo kurya, maze ndyeho. Uburongo bafata agafi baramuhereza. Bamaze kumuhereza ka gafi, ngo akarira imbere yabo. Amaze gukarira imbere yabo, ngo barati murabona se umuzima ashobora kurya? Nyagasani icyo agamije kubereka nuko atari umuzimu, nuko ari umuntu muzima. Kuko umuzimu ntagira nyine wa mugani, ntashobora kurya. Ariko se uwazutse wararya? Oya. Mu gitabo cya Tobi batubwira ukuntu marayika mukuru Rafayire yigaragaje kwa Tobi, babwira ati uburiya mwabonaga ndya ariko sinaryaga, nabere kwari ukugira ngo mbereke ko ndi kumwe namwe, ariko ntabwo nashoboraga kurya kuko nta mubiri utamira wo kurya mfite. Wazutse ntashobora kurya. Yezu nagamije kwereka intumwa ze ko ntabwo ari umuzimu, ahubwo ni umuntu muzima, ntaheranwe n'urupfu, yarazutse, afite n'ububasha bwo kwereka abigishwa be ko no kurya bitamunanira,
n'uwo bwose uwazutse ataba agikeneye kongera kurya. Boro ngo baramwitegereza, ngo barangije nyine bagumya gutangara. Aheraho rero asubira mu ijambo ry'Imana. Sinababwiye se ko byanditse ko mwese mu ijambo ry'Imana, kwa kundi bajya mu nzira ya Emawusi yahereye ku ijambo ry'Imana basobanurira, bawumenyera mu imanyura ry'umugati. Noneho hano ho yahereye ku imanyura ry'umugati, amanutse agana ku ijambo ry'Imana. Kuri iryo jambo ry'Imana ryavuga ko umwana w'Imana yagombaga kubabara akagirirwa nabi, ariko ko nta mbuto yindi dutegereje muri iryo babara rye uretse kubabarirwa ibyaha byacu. Yarapfuye kugira ngo tuzuke, yarababaye kugira ngo tubabarirwe, yaraciwe muri iyi si kugira ngo twinjize mu ngoma y'ijuru. Ibabarirwa ry'ibyaha, ariko akavuga rero ko ari jyewe nawe tugomba kuba abahamya b'ibyo yakoze. Umukristo agomba guhamya ibikomere bya Nyagasani Yezu Kristo, kuko mu bikomere bye niho twaronkeye umukiro. Umukristo agomba kuba kwamamaza ko uwapfuye kandi akazuka, icyo akeneye ntabwo ari uko ducirwa urubanza, nibyo twumvise mu isomo rya mbere ry'uno munsi, ahubwo icyo akeneye ni uko tumwakira nka Nyagasani akaba n'Imana yacu. Turi abahamya, turi abagabo bo guhamya ko Kristo yadukijije, abagabo bo guhamya ko Kristo impuhwe ze zirenze kure ubuhemu bwacu, abagabo bo guhamya ko uwemeye Kristo akamwakira nka Nyagasani atateze kuzakorwa n'isoni. Turi abagabo bo guhamya ko muri Kristo isi yose ishobora kwakira umukiro. Kuri iki cyumweru rero cya gatatu, aho Nyagasani aduhamagarira kurushaho kumwegera, kurushaho kumwereka ibikomere byacu, kurushaho kwakira urukundo atuzaniye, nitunemere ko ubwo wazutse ashobora kuzura n'imibiri yacu, ashobora komora ibikomere byacu byose, ashobora gukiza inguma z'ububi bwacu. Noneho nituramuka tumwemeye kuri ubwo buryo, nibwo natwe ashobora kutugira abahamya b'umukiro. Ngo Imana yakunze abari munsi cyane, bohereza umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera atarimbuka, ahubwo agire ubugingo bw'iteka. Icyo nibwo Kristo yaje kutubwira, ni nabwo ubutumwa Kristo ari bwo guha uno munsi. Nawe ugende ubwire n'aba bandi babambishije Kristo ku musaraba, ndavuga ababambisha abandi bantu ku musaraba, bababeshyera, babagirira nabi, babafungisha, babicisha, bakora n'ibibi byose bishoboka, ko uwo Kristo wazutse mu bapfuye nta rubanza rundi abafiteho. Icyo abasaba ni kimwe, ni ukwemera ibyaha byabo bakakira imbabazi zimukomokaho. Ubwo butumwa bw'isomo rya mbere twumvise uno munsi. Noneho ugenda ubwire nabo ngo bafite ingoma ziremereye n'ibikomere biremereye, ko nta muntu uteze kuzumura ingoma zabo, nta muntu uteze kuzakiza ibikomere byabo, uretse ko binjira mu bikomere bya Kristo wadupfiriye kugira ngo ibyabo bishobore komoka. Turabizi muri kino gihe abantu benshi bikorera ibyo bikomere, amagambo yo kuvumana, amagambo yo kwifurizanya nabi, ibikorwa ndetse by'urugomo, ibikorwa bibi, imigambi mibisha. Abantu benshi bikoreye agahinda, abantu benshi bikoreye imibabaro, abantu benshi bikoreye urupfu rugenda rukura muri bo. Ibyo bikomere byose nibabyifungiranamo bonyine birabaturikana. Kristo ari kuza ababwira ngo nimugire amahoro, nimugire amahoro, ndi Imana y'amahoro. Ibyo mwikoreye byose, imitwaro yanyu yose narayiguze, nimuyizanire. Iyo tubishyikiriza Kristo, ni nabwo dushobora kuba koko natwe bo guhamya ko Nyagasani Yezu ari muzima, ko Yezu Kristo koko ari muzima. Ibyo tubyisabire, tubisabire n'abari kure y'Imana, n'abari kure yo kumva ijambo ry'Imana. Dusabe kandi ko ubwo butumwa bwiza bw'ingoma y'Imana bugera kuri bose, ngo buhereye hehe? I Yeruzalemu. Yeruzalemu ni ukuvuga hehe? Ni ukuvuga mu mutima wawe. Ubwo butumwa bugere kuri bose buhereye mu mutima wawe. Niyo Yeruzalemu Imana ituyemo. Buhereye Yeruzalemu bukomeze bugere no mu mahanga. Buhereye hehe? Buhereye mu rugo rwawe.
iyo niyo Yeruzalemu mu rugo rwawe. Buhereye hehe? Mu murenge, mu muryango utuyemo, muri santarari yawe, muri paruwasi yawe. Ubwo butumwa buhera aho ngaho, kwemera ko Kristo yazutse, ko mu bikomere bye dushobora kuronka umukiro, noneho bihera aho ngaho nawe ubwo butumwa buzakwiriye isi yose. Ibyo tubisabirane, dusabe cyane cyane kwemera Kristo, ko turi abahamya b'ubuntu n'impuhwe ze. Ushobora byose abaha umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Kandi icyumweru cyiza kuri mwese.